ukicara ubundi unkurikire nimbuzi kuri ndaya reka mbagire inama mwandaya sibyo cyangwa se mwabigurishwa byacu hera kwikwicaye imbere okay nta kibazo kuri ndaya nkuru mama waze mama waze queen of the beach okay now ufata isomo wicare wige mwandaya ufashe nk'umuntu nka nzovu ko mubizi ko nzovu yigira amafaranga ukamufata neza ukamufurira inkweto ukamufurira imyenda ukamwoza hanyuma ukamugaburira ku gihe hanyuma nawe akajya akorera udufaranga twiwa tukuzanuka turya wabitse wose ugitanga yo borose njye nanabikora Shoze nabikora pfa kuba byinjiza amafaranga ukerekana kwa je kwandani kwa kintu bikubita n'amazi gutyo kuno ehe tagatora mama nabikora ehe anyuma meze bitese meze neze ibintu niwane niwane nari bishi nase komaze iminsi numva muri gushwana wowe na Jackie na Jack mufitsi yandaye rero ibyo yangenze ho yavuga ako nyamara naje gusanga Jack ari ntuti yawe Gute. Aga mama muri mugatwiko. Gute. Nje nagira ndaya ari nshuti yanye. Nta ni. Eh, sha, Jackie ari nshuti yawe. Hari ikiganiro narebye. Eh. Wowe uri guhamagara Jackie rakaguhamagara. Muri kurwubikira kuri nde. Nubwo mvuze umukaritasi ariko simvuze izina. Wowe tongera hari kubwo nacyo reka tubyemeze. Bamumenye. Nacyo. Wabyumvise? Muri kuki mucurikiraho ngo Isiaka yasabye Jackie. Jackie aramwima. Amwimye Isiaka mutanga mo passe. Amutanze mo passe rero bamuha 300,000 ngo yipimye n'uwo mugabo asanga rwaye sida. Jackie ngo basanga rwaye sida uwo mugabo. Ahita abibwira Isiaka, abibwiye Isiaka, Isiaka nawe niko kubitangaza abibwira Jackie aramubwira ngo kugira ngo ntazagushyira hanze ngo uzabanzume. Amuhaye nyuma Isiaka ajya kubyigamba. None se kuki Jackie atahaye Isiaka yimaze yo ngo muhe na warware kuri ako gakoko yumva ikintu bimera niba yirirwa ntuye koko ni kuri cyangwa akaba umushoramari cyangwa se akaba n'ikindi kintu ni izina ry'Imana mumenye yuko Imana ibyo biniza bibabaza ubwo rero niba Jackie nawe afite atwite akaba agiye nyine kugira ngo ubikore izo staff ku myaka 27 n'umunani ataraba mama w'umuntu yari igize mama wese bura reka nkubwize ukuri Jackie ngenda mukunda uzanarebe nk'ano hose na mu comment yanjye mvuga Jackie mushyigikira n'iki n'iki kuko ndamukunda pe ngiye nkunda abantu b'amaji nyine bateye ukuntu urumva kuko njye ntago mvuga ngo umuntu ngo nikirara ngo kuko yashyizeho amaherena ngo kuko yashyizeho za gurumeti ngo kuko agiye kwinywera byeri cyangwa kwicucu n'iki n'iki reka njyewe ukuri niko ngufata urumva ariko mani Jackie niniga yanjye nk'umubebi nemera nimba ko kutwite rwose umbabare tuzavanamo uwo mwana wabuhemutse oya ninda ni na afazara uzamubyare umunzanirege mwirereje kuko ndagukunda egare kugukunda egare kukurerera umwana nimba byakugora cyangwa se bikakunanira sibyo cyane cyane ko buriya genda ni nanjye kurera umwana mu nkuri inyuma urumva ko tugushyigikije mama w'ibici zose zo mu gihugu twongeye kubashimira abakurikiye Teta TV nk'uko bisanzwe turizera ko mumeze neza kandi batameze neza muraza kwihangana biraza kumera neza ni gake gake uyu munsi ndi kumwe n'abastari umwe muramuzi cyane hari kurenza undi ariko n'undi nawe ntiyoroshye
twese turabastari nubwo nyende umustari cyane ariko nane umustari kandi na umustari usuzugura undi buriye izina rya mugenzi wawe ni ryo ryawe FILS bimeze bite bina ni wane ni wane ntangira nsuza abantu abibwota amasimbi ngo ndavuga diaspora ya gatandatu ndabasuhuza cyane abandemera hejuru cyane abari muri Amerika bataryama bavuga ati FILS tugomba kumumenya n'iki n'iki hejuru cyane tanu kwa ta hanyuma mbabwira ngo basure YouTube channel yanjye yitwa FILS TV bakore subscribe bajye kuri Instagram yanjye bakore bamfollowing ni FILS TV TikTok nawo ni FILS TV bamfollowing hanyuma dushumikana mugenzi wanjye reka mu mikorofone nuko wanza kwa aga FILS inyango aga pe nuko ri sinyango aga ukuntu njye buranje Ako fiko no machaka kuguha muri iminsi. Kuma. Wasundi. Nitwa Aisha rero muranze. Harya ngo Aisha harakancha kukubaza. Tangire nkubaza. Kuriya. Wari wabona umuntu utagira ubwenge kuri yisi. Witwa ngo ni umustari. Sibyo? Umuntu ni umustari umuntu bamuhaye telefone miru arayimize simukarigize ikibazo abe no kuyikurikirana aragiye ariturije abantu birirwa bamushaka ari benshi kubera ko ari umustari ariko niba abastari baba baragiye mu bishingwe ndavuga ubwo mu bijyanye na telefone umuntu yitwa Nzovu umuvugaho iki buriya koko ibaze n'ubu ngubu hari umuntu uri kumushaka cyane bamwoherereje amafaranga ariko bamubuze hakomwa diaspora yibereye kuri ndaya yiwe ngo ni mama kwini twakoze horo 5 kwa 5 koko mana nyagasa ubu wasanga bamwoherereje nk'umufungo uraho ngaho uryamye akabataza kuwurya araharasa nzinzovu kugira ngo uzamubone nzovu ariko amama kwini ariko amama ndaya noneho yaramukubise jabundi arenda kumwica yaramukubise ahubwo azamukuremo umuntu bigisha ngo buriya amukuremo umwuka ibyo byaba ari byiza ati kubera iki umuntu ujya mu ndaya noneho bundi reka mbabwize ukuri nk'abanyarwanda mwe tujye tuvugisha ukuri nimba uzi ko wicuruza shinga gatebe nako fata gatebe ukicare ubundi unkurikire nimba uzi kuri ndaya reka mbagire inama mwandaya sibyo cyangwa se mwabigurishwa byacu hera kwicaye imbere okay nta kibazo bori ndaya nkuru mama waze mama waze queen of the beach okay now ufata isomo wicare wige mwandaya ufashe nk'umuntu nka Nzovu ko mubizi ko Nzovu yigira amafaranga ukamufata neza ukamufurira inkweto ukamufurira imyenda ukamwoza hanyuma ukamugaburira ku gihe hanyuma nawe akajya akorera udufaranga twiwa tukuzanuka turya wabiki ubwo ugiye aho ufashe umuntu w'umugabo w'umusaza uramukubise uramukingiranye imyenda agisa nabi witwa ngo urindaya ye uri umugore ubwo yurindaye uburi ni umugore we ubwo koko harya ngo izo ndaya ziraciriritse rwose ubwo nimba uri ndaya rero ukaba wiyumva muri icyo cyiciro mu bishingwe mu bigori ntagize ari izo ndaya nabyaye ntagize ari izo ndaya nabyaye bambwirije indaya zitwara nka za mama kwini ariko ngiye gukoresha inama ubugize inama y'igitaraganya nonaha ni izina ry'imana indaya ndera si uko nzitwara mwari mwumva ubona kubise kera kunzanye nk'umunwa kandi nabwo ndwana n'abakobwa sinyarwana n'abakiriya banjye ese reka nkubaze ikibazo ko bajya bavuga ngo habaho ngo icyo bita bonansi ngo nyine nk'abantu b'abasore b'abadiaspora ngo bashaka ngo sho ngo nimba ari live sho ndayizi nawe si ujya uyitanga iyo boro se njye nanabikora shuwaze nabikora apfa kuba byinjiza amafaranga ukerekana kwaje kwandani kwa kino bikubita n'amazi gutyo ukuntu ehe tagatora mama nabikora ehe hanyuma meze bitese meze neza ibintu ni wane ni wane nari bushi nase ko maze iminsi numva muri gushwana wowe na Jackie se na Jackie mufitse ya ndaya rero ibyo yangenze ho yavuga akunyamara naje gusanga Jackie ari inshuti yawe
Gute. Aba mama muri mu gatwiko. Gute sinje nagira ndari inshuti yanye nta ni. Ah sha Jackie ni inshuti yawe. Hari ikiganiro narebye. Wowe uri guhamagara Jackie rakaguhamagara. Muri kurwubikira kuri nde kuri wa mukaritasi. Manager. Nubwo mvuze umukaritasi ariko simvuze izina. Oyo tongera hari kubwo nacyo reka tubyemeze ko nacyo. Wabyumvise? Muri kuki mucurikiraho ngo yarongo ngo yarongoye Jackie ngo yarongoye Jackie ngarwaye sida no siyaka ngo itajya ngo gicurikiraho Jackie ngo avuga ngo si ngo Jackie ngo arwaye sida none se koko Jackie arwaye sida Jackie arwaye sida se naramupimye hari anarindi kumuhamagara ngo umubaze koko niba ari byo niba taraga twikoka isiyaka nase murisanze ngo Isiyaka yasabye Jackie. Jackie aramwima. Amwimye Isiyaka amutanga mo pass. Amutanze mo pass rero bamuha 300,000 ngo yipimye n'uwo mugabo asanga rwaye sida. Jackie ngo basanga rwaye sida uwo mugabo. Ahita abibwira Isiyaka, abibwiye Isiyaka, Isiyaka nawe niko kubitangaza abibwira Jackie aramubwira ngo kugira ngo ntazagushyira hanze ngo uzabanzume. Amuhaye nyuma Isiyaka ajya kubyigamba. None se kuki Jackie atahaye Isiyaka yimaziyo? Ngo muhe na warware kuri ako gakoko yumva ikintu bimera niba yirwo ntuye koko niko Jackie ko bavuga ngo arwaye ko nyine iyo uramukatsi ko yavuze ngo arwaye sida kuki atamwayo nawe ngo banze yanduye oya Isiyaka na warayifite yindi espor iya Isiyaka ni ndi espor ntago ari inyarwanda Isiyaka afite iyo kwayaka muri Kongo nana Jackie afite yakana ni inyarwanda nana muri bo narabwiye ngo hazagire uzanye reke sidikuze nibwo nzemera umustari muri bo kandi bavuga ko ngo yifite agakoko gatera sida mu maraso yawe ukaryamana n'umuntu wundi ufite sida ngo ikuze ngo bavuga yuko ngo sida yawe yiyongera nibyo koko ubwo rero Isiyaka yanduje Jackie sidikuze none se wowe Isiyaka umubona gute umubona nk'umuntu utuzuye umubona nk'umuntu Isiyaka ni papa busutu agenda muzi nanjye buriya yankira hanze ako ngiye wankira hanze utankira hanze ngiye n'ubundi ndibiri hanze baranze ubwo se wankira hanze mu buhe buri ubundi muri iyi si kirazira ntuzijya rutinya kujya hanze prince wa kwanza igiye waje hano ku mbuga nkoranyambaga uba wemerewe no kuvugwa jewe gusa umuntu uzavuga njyewe sinzamujyana muri ribu cyangwa ngo mutere ubwoba cyangwa ngo muzane iza mama araraye nanjye nzajya ku itangazamakuru kuko umunwa narawubatse ubundi muvuge ariko abantu mbona bavuga bakajya kuregana bariya nabona n'intuso nyine ariko Jackie niba umukunda amugira inama ntakuremo inda none se Jackie aratwite ntabyuze Sure. Guko Jakarta twite. Warabivuze mu kiganiro wakoranye na nzovungira ngo nukube. Oya Jakarta twite n'amafoto yiwe rwose arabigaragaza aratwite Jackie biri seri. None se ugurumva Jackie ine. Ahubwo abantu batemera ko Jackie twite bari kumufasha kuba mama wese. Bari kumufasha gukomeza kurinya abana muri wese. Ei, akafata abana akashyira muri wese. Muri wese. Sha walaire kambabwiza ukuri mwabikobwa mwe byo mu Rwanda mugenda mukajya mubana n'umuzabitsina mukirwa murongorana warangiza ukagenda ugafata umwana ugafata inda ukayivanamo muri ubuvanyemo umwana ejo hari kuzaba perezida cyangwa minisitiri cyangwa akaba umushoramari cyangwa se akaba n'ikindi kintu ni izina ry'Imana mumenye yuko Imana ibyo bintu izabibabaza ubwo rero niba Jackie nawe afite atwite akaba agiye nyine kugira ngo ubikore izo staff ku myaka 2027 n'8 ataraba mama w'umuntu yarigize mama wese buriya reka nkubwize ukuri Jackie nge ndamukunda uzanarebe nk'ahantu hose na mu ma comment yanjye mvuga Jackie mushyigikira n'ikintu kuko ndamukunda pe ngiye nkunda abantu b'amaji nyine bateye ukuntu urumva kuko njye ntago mvuga ngo umuntu ngo ni ikirara ngo kuko yashyizeho amaherena ngo kuko yashyizeho za gurumeti ngo kuko agiye kwinywera byeri cyangwa kwicucu n'iki n'iki reka njyewe ukuri niko ngufata urumva ariko mani Jackie nk'iniga yanjye nk'umubebi nemera
Nimba ko kutwite rwose umbabara tuzavanamo uwo mwana wabuhemutse oya ninda ni naho afazara uzamubyare umunzarirege mwirereje kuko ndagukunda egare kugukunda egare kukurerera umwana nimba byakugora cyangwa se bikakunanira sibyo se cyane cyane ko buriya genda nange kurerera umwana mu nkuri inyuma urumva urumva ko tugushyigikije mama w'ibici zose zo mu gihugu egare ku umustari y'Imana yakurebeye mu gitabo kimuwe nawe byanze bikunze umustari ku umustari rero ni nyagasano bitanga bari abayazi b'abapfumu zino ngegera z'abapfumu zose zizo mu Rwanda zirwo zibeshya ku social media ngo n'abapfumu ngo dutanga abana ngo dutanga imodoka nabonye aho bishyura n'abanyamakuru ngo bagatanga wese ahubwo mwebwe reka nkubwize ukuri na mpfumu waguye kuba umustari man ku umustari ni imana ari nziru naka nyene nabonye atanga amafaranga ngo umunyamakuru amukoreshe akicara hari yabakamutunga kamera kakoraga yasoza kishyura kagenda mwene amapfumu mbabonyemo kirekuza cyakora uzama ibintu za bibiri shanza ahita mvuga kabisa leta mvuga kuri uwo mupfumu nzabivuga na Dubai nyende mbivuge ibiki bintu za bibiri bibotike bibiri mitangira bitatu bibotike ze ni ibiki bibotike ncuruza igi stepe se igi stepe bakita igi stepe iki bakita igi stepe no kino bakakita jotemba mu rwego rwo kwiyubaha igi stepe jotemba Yena kwenda rakaje temba. Ariko ni nyine nuko. Ni jetemba. Babarira. No rero kango kubita igiparo. Na kimwe kimbabaza nkuko batuburirwa. Mana ubundi ko ba diaspora mwakagombye kuba muri abantu bazi ubwenge n'ibihugu murimo n'amafaranga mukorera mukaba mujijutse no mu mutwe mumbabarire kubavuga nabi ndabizi benshi nibo banunze n'ibiceri n'iki ntago mununze ntago muri imana ariko imana nyine ninunze ariko namwe muramfasha ngewe ikintu nshaka kubibwira rero ni kimwe mukanguke mu mutwe nta kuntu uzafata umupfumu azagufata nako abashenzi bazafata baba youtuber ngo bakubeshye ngo bakore baza bikorera umupfumu none nibamara kumukora dore rero kuntu twe dukora umupfumu ngiye nshaka kuza ngafata nk'umukobwa akagenda akambara nk'ubusa ahantu mu bantu ahantu hari abantu benshi agasara none ngatema amagara umuntu twabigambanye wamaha amafaranga agahita yigira umupfumu agahitaza agahita ashyiraho wa muntu inuzi ibyatsi cyangwa se ibindi bintu none wa muntu agakira none mwebwe rero kubera ko mufite ibibazo byinshi cyane aho ngaho muri za Amerika na za ye n'ibindi bihugu iyo mubibonye wari ufite ikibazo uhita wumva ko ngo wa mupfumu agiye kukigukemurira nyamara wa mupfumu agiye kukwiba rwose muhumuke mube maso bareke kubiba abenshi mukamamagaze bazahamagara umupfumu bavuge ngarandogoye yewe pranka narabibabwiye bizaba ari ugushaka umuntu afashe amafaranga ibihumbi ijana yikubitiye uno mukobwa ati rwose nkorera ino pranka gute nakambara ubusa ni gute yakanga kuyafata yambara mu mutwe nkisiga n'amazi mwebwe rega mukora amafaranga ari pranka sinigize mbumusazi ngo nongere nkiri ubwo nimba umusazi muzambura mu muhanda nyine ndi gutora amashashi ngo rata rwose ntabwo beshye sha mumenye ubwenge pe ikindi rero ejo bundi nagiye kubona mbona kayusi wa wundi w'ipete kayusi byatangiye ari prank bibaye seri uriya mwana w'umuhungu
Ngwiki? Kayusi bibaye seriye shitani. None se ushaje kuvuga ko kayusi shitani? Baramuskwera. Ngwiki? Biri seriye. Reba hano ku kintu hamba hari akabari kazwi cyane. Kari hejuru muri etaje ukuntu. Hano hari biyesikare byinshi ku kinamba. Kandi yaravugaga yuko ari amapuranka ngo bikarangira aho ngaho. Si pranka rero basigaye bamuskwera. Ndabizi neza jo. Bunaragenze ndabona. Na bosi wakare akabari rwose umuntu meze ukuntu. No babita ngo naba bisection. Urongora abakobwa n'abajama. Babita ngo naba bisection. Sibyo? Sibyo ati papa. Hybrid. Ukankubwiza ukuri rero. Nanjye nigeze guhura n'umuntu arabimbwiye ako 10. Nanjye bigeze kuvuga ngo umuntu yigeze kumbwira ngo mu kibuno muri kaki ngo FILS ngo buri ngo mubona yambaye amahena ngo n'umutinkana bati gatingane n'imbwa gakubitswe n'inkuba wowe urabona ndu muti mani nimba hari ikintu nanga muri yisi nanga batinganye pe bananabyumva ahantu bari hose ntago ari harasimenti ariko abatinganye ndabanga pe kandi mubyeme gusa nyine turabatunze harimo inshuti zacu harimo abavandimwe harimo nyine abo tugiye tuzanye nabo ntago gusa nyine wamwanga gusa nyine ngenda banga kuba mbivuze ko mbanga ndabanga ariko nyine ntago ari sawa nyine biriya biboroto buriya nanone abatinganye barimo ibiboro bibiri urumva hari abatinganyi bavutse biyumva nk'abatinganyi akaba n'abatinganyi baji babigiyemo kubera inda nini cyane zabananije kubera n'ibintu yari yarigize ngo nkanuza yari yarigize ngo nkasadunda siko bizamuhira nyine shitani nawe yagiye yabigiyemo nk'uko sadunda nawe yabigiyemo sadunda biramukijije sadunda rero yabivuyemo yifitiye umugore yibonera n'umufungo urumva abivamo tu kandi birakunda ubwo rero kayusi nawe yagendeye kugira kayusi agiyeho araririmbye biramunaniye abaye umumansuzi biramunaniye agezeho noneho ngo agiye kubipede ariko we wapi noneho si ibyo yigira si prank agenda bizi ko bamugira mana ubwo nyine nagenda nyana yimbye ariko rwose ndebera nk'umusikera nyina kanyina amenyuma ngo Ese reka nkubaze Jackie. Yo. Bagana nuka gitiranye nira mu cyari yo Jackie. Umva reka nkubaze. Ubundi nkiyo watubwiye ko uri mama w'ama beach yose yo mu gihugu. Nkiyo ubonye umugabo akakubwira ngo urabizi mwe mufite habiki. Akakubwira ngo mukore hahandi hatabugenewe. Urabyemera cyangwa? Ntabwo nabyemera. Kubera iki? Gusa waba ugiye kumpa ngaye ku buryo nabyemera. Namukanwa se? Amaye nka kamera nyashi nawe arayagira we. Kamera managira amakuru. Ngo ni kamera nyashi. Ashyushye. Ngo namukanwa. Namukanwa se ujya uhagira? Mpa makuru nyine waba ubwusanzwe ujya guhahira abana bangiye. None se umva nkubaze Imani nako se ku kindi. Imani ukangitiranye nturi abukobwa. Oya Imani Jackie ndamukunda Imani. Kandi nawe ndakwemera gaswe. Nako. Urumva Imani. Nyine kubikira byanze tubiga bikagaragara no kuri kamera. Uzarivane. Urumva Imani. Arya ni cyanjye kukubaza mwakabyarama. Nanjye kubaza. Ugiko. Uhitana ibitaribyo. None se ndabeshya. None se gusisa abana bazari ibiki. Ariko wa mugani cyane. Ako biraryoha biriya bintu. Shahira bombera ryoha pe. Ye. Ese reka nkubaze ikibazo. Muri iki gihugu ninde ufatiraho icyitegererezo mu bintu bijyanye n'amasinema cyangwa se n'ibiganiro. Marina. Kandi Marina yarazimye. Arazimye se yazimiye.
Marina. Zimye muri mwebwe ariko mu mutwe wangira cyarimo. Oya wenda buri umufite mu mutwura mugendana ariko yarazimye. Amukunda cyane. Yewe yo naheruka kubona umuhanzi ngo twigaragarize cyangwa kubita hanze umuzigo. Ubwo mba numva ko byanze bikunze yazimye. Ya hanyuma rero buriya nago twakomeza kurondogora cameraman wanjijiwe ya hanyuma mbabwira ngo ni fisi wanyu igihungu kinini cyane ku isi umuhungu w'abanyarwanda ariko utari jeskizo amipango cyogere mu nkuba umwami w'abakozi urumva Hanyuma mbabwira ngo mujye kuri YouTube channel yanjye ni FILS TV mukore subscribe. Mujye kuri Instagram yanjye ni FILS TV mu following. Hanyuma mujye kuri Teta TV naho mukore subscribe. Kandi mubikore nk'akazi kuko ni mabuje wanjye. Subscribe. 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 Mbabara singiye kuvuna kururimo. Subscribe kuri Teta TV. Ako bura nawe ni waburi muri za. Bende waburi muri za ndaya zitize. Nije hese ko nize mu gitego. Ya wewe. Indaya mutize. Ako mana uransuzuguye uransuzuguye wagiskwera. Njonyi kuki utavuze ngo indaya nyica ma ngera nkunyi. Okay. Ya hanyuma mbabwira ngo mukomeze mudukore subscribe ni mugende mudakoze comment hasi muri comment yacu ya Teta TV hanyuma Ya hanyuma nimurangiza mu sharinge bino biganiro mukore subscribe aho nababwiye kwa Teta TV no kuri FILS TV hanyuma mukore no kukazojya kujyanwa muzanye mona notification hanyuma musure izi buy shop ni iduka ricuruza ibintu by'imyenda n'inkweto mu mujyi hari akwamakuza muri etage ya gatatu Imana ibamera umugisha ndabakunda cyane ciao ciao